Se kimaze kitanyishura ibintu biravamo ra usekiriye sha. Bihemu, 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 fungura sha, fungura sha, niba urimo usohoke sha. Bihemu, bihemu sha, niko sha, bimeze bite we? Bihemu, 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 bihemu we sha, uyu munsi ndayatahana. Sohoka, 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 umva, sohoka, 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 uyu munsi ugomba kuyatahana sha. Ibyo wigize uyu munsi, umva sha, ntabwo rero yancikana uyu munsi. Sohoka niba urimo sha. Ubundi kuri noneho niko muti. Abe sha, niko hasize imyaka ingahe, mbwira? Imyaka si ibikino, ni ukuzura ukuntu iki cyugi. Noneho kakubwire, nutanayayishura uyu munsi ndarutahana urugi. Noneho uri kumva sha? Tukirandura mu ngigukorere, ese mfasha. Ndanarutahana sha, ndagwiranduriramo kuko imbaraga ndazifite sha. Niko imyaka 5 sha, uri kujya akabenzi wowe n'umugore wawe sha, kuki utanyishura? None ngombwa kugira uruntureho. Have shakisha makeya kuko ndi kwishyuza yanjye kubera igitanyishura. Uri kwishyuza yawe, ariko nanjye rero ni ngombwa ko nturaho urugi. Oya, urayampa. Ntumpage, ntumpage. Urayampa, urayampa uko biri kose. Cyangwa dufatane sha, nibyo ushaka, eh wowe? Twanafatana. Niko. Nese icyo ukora nta mbaraga mfite. We sha, uyu munsi nanyuze kwa Ndayamaje bari kubaga akabenzi, uyu munsi ngomba kuyatahana nanjye nkajya kujya akabenzi. Umva, ntuhange. Kumva sha, ntuhange. Urukumva? Umva sha, tuza. Gute? Cisha make. Njyewe rero nakuze ntari icyo kurya. Bya dawuni. Wampaye. Bya dawuni sha, uyu munsi ngomba kuyatahana sha, uko biri ukirwa uhenye ku mugore wawe, ugaramye sha, uri kureba imbingo, uri kuba uzi umuntu wazicizeho ubundi. Niko sha, mbwira, uzi umuntu wazicizeho kugira ngo ubigenze gutya utanyishyura amafaranga yanjye imyaka 5 yose sha? Mbwira, eh, mbwira, mbwira neza, nsobanurira, eh? Nese ngusobanurira, ni ngombwa ko uzi ukuntu ari ibyugi. Njye buriya ahubwo nakurega ari wowe ukayampa. Abe sha. Gute? Undega gute? Undegera ibyanjye? Njye njye kukwishyuza ibyanjye ngo undege? Undega Nese gute iyo sha? ntureka iki cyugi ukanyica, wari kwishyuzana. Niko. Abandi ni uko bishyuzaga, mwagiye mwishyuza binyuze mu muco. Ako sha, kuri kuzamuka hejuru kurusha njyewe akababaro mfite. Uzi akababaro mfite, eh? Nushaka Ki? ukagira, nase ibyo birandeba. Oya sha, ugomba kunyishyura yanjye uko biri kose, tugatangira na bundi bushake. Niko kuki ntabwo ngomba kugenda ntajyanye yanjye, uri kumva sha? Aha turagenda mpaka uragenda. Ndagenda gutasa sha, waba ukiga ndagenda gute? Uragenda. Ah sha, wari wabona wanakubise, eh? Ntushaka umukubite cyangwa umwice sha, uri kuza uri kwikaza guca, uzi aho twambaye uko bangana. Ese kugira uvuge ngo utyo, ubundi uza batwambuye ibyo twabakoreye, eh? Kugira uvuge ngo uzaba ibyo twabakoresha, niko twe Sinzi ibyo mwabakoreye. twavanye mu mahanga, urabizi Ibyo neza. mwabakoreye, ariko njyewe Urabizi neza. uzabaza hose. Niko sha. Kunyagera muri iyi. Byose ko ndi kubona ntarayasiga, uko biri kose ko ndayatwaha, ko ndayatahana, eh? Icyaka nari mfite sha, umunsi ewana agacupa, uyu munsi ngomba kukanywa ewana meze neza sha, icyaka nari mfite uyu munsi Uracyaraho sha, uracyaraho we. Sha, Uracyaraho. sha.